Nyagasani Yesu na wane na hamge. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe abigishwa baza kujya impaka bibaza uwaba mukuru muri bo. Yesu amenya ibyo batekereza maze arembuza umwana muto amushyira iruhande rwe. Arababwira ati umuntu wese wakira uyu mwana arijya abigirira nijye aba yakiriye, kandi uzanyakira wese azaba yakiriye uwantumye. Koko rero umuto muri mwe niwe mukuru. Nibwo Yohani amubwiye ati mwigisha, twabonye umuntu wirukana roho mbi mu izina ryawe turabimubuza kuko atagukurikira hamwe natwe. Yesu aramusubiza ati ntimukagire uwo mubibuza kuko utabatambamira burya abari kumwe namwe. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Kuri uyu munsi wa mutagatifu Yeronimo w'umusaseridoti n'umuhanga wa Kiliziya wasobanuye cyane ibyanditswe bitagatifu ndetse agakora ku buryo iryo jambo ry'Imana rigera kuri benshi, akura mu ndimi zitumvwaga cyane mu gihe cye iryo jambo ry'Imana ryari ryanditsemo akarishyira mu ndimi zashoboraga kumvwa ku buryo bworoshye, cyane cyane ururimi rw'Ikilatini. Mucyo tuzirikane iryo jambo ry'Imana kandi twemere ko Nyagasani ubwe adusobanurira, nk'uko n'uwo mutagatifu Yeronimu yategaga amatwi Imana, yabazaga cyane Yesu Kristo ubwe jambo w'Imana ngo amusobanurire ibyo ari bubwira abandi, akitegura rwose kumva icyo Imana imushakaho, icyo Imana imubwira, kugira ngo amenye icyo abwira abandi. Ndetse iryo jambo ry'Imana yarihaye imbaraga cyane, ararisobanura kugeza ubwo avuga ati umuntu utazi Bibiliya, amagambo tumenyereye cyane, umuntu utazi ibyanditswe bitagatifu ntashobora kumenya Kristo. Umuntu udacengera ibyanditswe bitagatifu ntashobora kumenya Kristo. Umuntu udatunga Bibiliya ngo atungwe nayo ntashobora kumenya Kristo. Bityo rero natwe mucyo twakira urwo rumuri rw'Imana, urwo rumuri rwa Yesu Kristo, kugira ngo ducengere iri jambo ry'Imana kiriza umubyeyi wacu yaduteguriye. Kumvise uko Yobu mu gihe cy'ibigeragezo shitani yifuza kumugirira nabi nk'uko ihora ibigenza kuri twebwe kubakurikiye Kristo, kubakomeye kuri Uhoraho, ariko Uhoraho kubera ko ari gutanga imbaraga agakomeza gutuma uwo Yobu azirikana uko Imana yakomeje kugirira neza umuryango wayo, nuko nawe izamutabara kandi mutabara nyuma y'ako kaga kose, ko nyuma y'icyo kibunda nta kabuza izuba rirasa, nta kabuza haza umucyo. Ibyo rero bigatuma tunazirikana aka gace k'ivanjiri Kiliziya duteguriye none. Mwibuke ko ibyo Nyagasani atangaza muri ivanjiri abivuga igihe yagendaga agana i Yerusalemu, aho yari agiye kubambwa, ndetse yari amaze gutangaza ko agiye kwicwa, ko urupfu ruri hafi. Ariko Petero ntiyabyemera ati uramenye ibyo bintu ntibikakubeho Nyagasani,
Petero ibyo abivuga atekereza ko ari gukunda Yesu, atekereza ko ari kumugirira neza. Nyamara Yesu ahita amukawukira cyane, nkuko na ubwo yari amutonganyije ngo gitonganya Yesu ngo ibyo bintu wowe uvuga cyo kubabara kandi ari wowe mu tutezeho amakiriro cyo bintu nibiki, aguzi kugomba kugaragaza ubasha bwawe. Nkaho Petero yamutonganyije, Yesu Kristo yera ati mvi nyuma shitani. Ya shitani twumvaga ishaka kugerageza no kugamburuza Yobu, iyo shitani Yesu asa nayikawukira muri Petero. Petero ashaka ko azamubera umuhagarariye kandi umusimbura, amwirukamo shitani mvi nyuma se kibi yagendera muri abo bantu bose, yagendera muri izo nshuti, yagendera muri ibyo bintu bikomeyeho, yaza mu bitekerezo bitandukanye wowe waba ushyize imbere muri iki gihe. Ni byiza ko dutinyuka kuvuga ngo mvi nyuma shitani, mvi nyuma se kibi. Nubwo yaba ari umuntu ukomeyeho, nubwo yaba ari uwo mwashakanye, nubwo yaba ari fiance, nubwo yaba ari umwana wawe, nubwo yaba ari umubyeyi wawe, nubwo yaba ari umuntu ushyize imbere, kuko Yesu Kristo uyu nguyu Petero amushyira imbere. Muri ako kanya kandi azamuka ajya i Yerusalemu, abigishwa batangira kujya impaka kumenya umukuru muri bo. Ninde mukuru muri twebwe? Ninde uzaba mukuru muri twebwe? Dore twakurikiye umuntu ugiye kwakira, ugiye kuba umukuru, ugiye kuba umwami, ugiye gutegeka. Twamenye ko ari mwene Dawudi, umwe uzategeka amahanga yose. Ariko se ministri w'intebe azaba nde? Ministri w'ingabo azaba nde? Ministri ujyanye ureberera iby'umutungo azaba nde? Ubanye n'amahanga azaba nde? Yesu Kristo amenye ibyo bitekerezo byabo, umwumvise uko abigenza, nuko azana umwana amushyira hagati yabo. Ni nkaho anabereka ko we ari hagati yabo nk'uwo muhereza, nk'uko abyivugira mu Ivanjili ya Luka umutwe wa 22 umurongo wa 27, avuga ati dore ngende hagati yanyu nk'umuhereza. Azana uwo mwana mutoya akamushyira hagati yabo, ati dore urugero rero. Twaje kugira ngo tuzirikane ducengere uwo jambo w'Imana uteye utyo. Petero akivuga bya bindi twanihuta cyane, ubundi kugira ngo anayimubuze n'indoro yuzuye ubwoba. Uramenye ntugapfe Sheri, ukagenda, twarashakanye. Mwana wanjye, mubyeyi wanjye, burya kutabyemera, kutarekura n'uwacu ngo atahe mu biganza by'Imana, biba bivuye no ku bwoba. Ni indoro yuzuye ubwoba bw'urupfu. Nyamara Imana iyo nzira niyihitamo. Sinajyaga ntinda cyane ku mpamvu rwose tunavuga tuturamenye ntu cyangwa tukanga no kwemera n'urwo rupfu. Koko ni bwa bwoba n'urupfu rwacu, nta nubwo ari urupfu rw'ugiye gusa, ni n'ubwoba bw'urupfu rwacu. Kuko abuza shebuja kugira ngo inzira atangaje atayinyuramo, Yesu akamubwira ati uramenye. Dore indoro yuzuye rero ubwoba bw'urupfu. Ariko uwo Petero n'izi ntumwa zizageraho zakire kuba nk'abana, zageraho zakire iyo nzira Yesu Kristo ashaka kubanyuzamo, natwe dukwiye kwemera tukayinyuramo. Kristo ugiye i Yerusalemu, Yesu ugiye i Yerusalemu, Yesu ugiye guhangara urupfu. Twumva kenshi ibitangazamakuru bitubwira ubuhangange bw'abantu, ubuhangange bw'ibihugu, ngo dore muri ONU basoje inteko rusange, Uburusiya bwavuze ko busubiramo ibijyanye
nuko bukoresha itwaro kirimbuzi abantu bagatangira kuvuga ati erekana inyama zawe. Joe Biden na kanaka bavuze ko ngaho ni mugenze mutyo. Ikongo ni Rwanda bagenje gutya ngaho ni mugenze mutyo. Ibitangazamakuru buri gihe tugahora twumva cyangwa se tubwirwa ibijyanye n'ubuhangange, ariko Yesu Kristo hari ukuntu ashaka ko tumuzirikana. Afata umwana mutoya amushyira hagati yabo. Natwe ubwacu kumenyekana no kuvugwa neza hari igihe ari byo biza imbere. Namwe nimundorere imigenzereze y'Imana. Imana twaje gukuza no kumva imigenzereze yayo. Iti dore uko nagenje ku musaraba. Ese ni gute Imana ubundi yari kudukura mu mva itamanutse, itigize nk'umwana, itigize itaciye bugufi cyane? Yari kudukura gute mu mva itamanutse ngo igere mu mva yacu? Yari kutuzura ite itamanutse ngo igere aho ngaho? Nuko Imana yabigenje, nuko Imana yabihisemo. Imana rero irindagiza ibitekerezo byacu kubasha n'imbaraga, maze ikagaragaza ko mwene Dawudi wari ukwiye kudatsindwa, ahubwo atsinda agaragaza ububasha n'imbaraga by'Imana, abitsindira ku musaraba uteye isoni, ku musaraba umeze nk'ibisazi. Nguwo uwo twaje kuzirikana kugira ngo yongere agarure imyumvire yacu mu nzira ikwiye, kubera ko twipakiyemo cyangwa twapakiwemo ibindi bitekerezo. Tumwemere rero, tumworohere kugira ngo iryo jambo ry'Imana ryongere rifuture ibyacu. Niryo Yeronimu yitangiye maze ararisakaza. Nama w'Imana ujyanywe mu ibagiro, nama w'Imana wemera kumena amaraso, nibwo aducungura igihe agenza atyo. Niyo nzira itangaje Nyagasani ashaka ko natwe tunyura. Iryo jambo ry'Imana rero niritsinde imyumvire yacu idahwitse kandi iyobowe n'ubwoba bw'urupfu, maze tworohere Imana ndetse twizere mu bigeragezo nk'ibyo Yobu anyuramo, ko umucyo w'umunsi w'Imana uratangaza rwose bidatinze. Uwo munsi w'Imana n'umunsi w'ibyishimo, n'umunsi w'umutsindo. Uwo mucyo nta kabuza uraza nyuma y'ibyo curaburindi, nyuma y'ibyo byago n'ibigeragezo. Uwo munsi uradutegereje. Mwebwe mwese mbaga y'Imana, uwo munsi ndabifuriza ko usesura kuri mwebwe, na n'ubu ngubu ugatangira kumwenyura uvuga uti rya zuba riri buze. Wa mucyo uraza nta kabuza. Iturwane rero urugamba, maze dutsinde urwango, tubabarire kandi twemere kubabarirwa n'Imana. Si kumanuka Yesu Kristo yamanutse mu ijuru akigira uruhinja, akigira umwana. Tugenje gutyo, tugenje nkawe, amahoro yahinda mu rugo rwanyu, ku kazi. Amahoro yahinda mu mutima wawe. Wagira ibyishimo nta muntu n'umwe ushobora kubikwambura. Nyagasani Mana, ni we wenyine wadusobanurira neza umusaraba uteye isoni, abandi biti bisazi. Komeza uhatwerekere urukundo nyampuhwe. Nk'uko intumwa zitumvaga ibyawe, natwe byatugendekera gutyo. Ntidusobanukirwa n'ibyawe rwose. Hari n'igihe ibitekerezo byacu tumva byarindagiye. Uratwibuke uduha Roho Mutagatifu n'imbaraga zidushoboza, maze ducengere ijambo ryawe. Yeronimu Mutagatifu twizihiza none yihatiye gusobanura. None se twahamya dute izuka niba tutibiye rwose muri Roho Mutagatifu, muri Pentekosti wahaye intumwa zawe zigatinyuka zigahangara urupfu?